Umurwayi wo mu mutwe yagize atya abona undi yandika ibaruwa, aramubaza ati: "Ese uri kwandikira nde?" Undi ati: "Ndi kwiyandikira." Wa wundi wa kabiri aramubaza ati: "Uri kwibwira iki?" Uwa mbere aramusubiza ati: "Simbizi, kuko ibaruwa itaragera." Kandi ubwo yari ariho yiyandikira. Urukwavu rwarongoye intare rute? Rero reka nifashishe uyu munwa wanjye nkubaririye inkuru y'urukwavu rwarongoye intare. Urukwavu rwarakugendeye rusanga intare mu ishyamba, maze rwitegereza amabuno yayo, rurayibwira ruti: "Wa ntare we, umunsi umwe nzakurongora." Intare igwa mu kantu, irarwitegereza, irarubaza iti: "Ibyo uvuga wabisubiramo?" Urukwavu ruti: "Nyamara nzakurongora." Intare bikomeza kuyishobera kubera ingano y'urwo rukwavu isuzuguritse n'ukuntu ruyitinyutse, kandi ari umwami w'ishyamba ufite igitinyiro. Nibwo intare ibwiye rwa rukwavu rukomeza kuyibwira ko ruzayirongora iti: "Bizaba byaciye he? Uzankura he?" Urukwavu ruti: "Ndakubwiza ukuri, kandi uzabona mbigukoreye." Rwa rukwavu rurigendera, intare nayo isigara yibaza uburyo izaba umugore w'urukwavu. Uko urukwavu ruhuye n'intare rukayibutsa ko ruzayirongora, ari uburyo bwo kuyirakaza. Nibwo rwigiriye inama yo kujya ruyisuhurishwa buri gihe, ariko rukongeraho ruti: "Nyamara umunsi uzaba umwe nzakurongora." Bwari uburyo bwo kuyirakaza. Rwa rukwavu rurakugendera, rukurebera igishyitsi, rucukuramo umwobo muremure uhinguranya ukagera ahandi hantu ho gusohokera. Rurangije rusubira kurakaza ya ntare, rurayibwira ruti: "Niko bimeze, nzakurongora." Intare iraruvudukana, urukwavu rwihina muri wa mwobo wo mu gishyitsi. Intare iba irahashinze, icengeza umutwe wayo uheramo wonyine, ikindi gice cy'intare gisigara inyuma. Ubwo rwa rukwavu rwarakomeje, rurombereza muri wa mwobo, ruhinguka inyuma, rugaruka kuri wa mwinjiro w'umwobo mu gishyitsi, rusanga intare ihennyemo. Nibwo ruyuriye, ari nako ruyibwira ruti: "Sinakubwiye ko umunsi uzaba umwe nkakurira? Ngo ibi birabaye." Rero intare irwana no gusohora umutwe mu gishyitsi, ariko nyine biranga bibi by'ubusa. Urukwavu rurayigigira ye, rurayigigira koko, rwimara irari, kandi runasohoza nyine n'isezerano rwasezeranije iyo ntare. No, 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 no. Umuvugabutumwa yakoreraga mu mujyi, biba ngombwa ko bamwimura akajya gukorera mu cyaro, kubera ko nta modoka yahageraga. Ubwo rero uyu mukozi w'Imana yageragayo, yahuye n'akana, arakabaza ati: "Yewe mwana, urusengero ruherereye hehe?" Umwana arahamwereka. Umuvugabutumwa ati: "Urakoze wa mwana we." Mbere yo kumusezera, umuvugabutumwa aramubaza ati: "Ko utagiye gusenga?" Umwana ati: "Ntabwo njya njyayo." Umuvugabutumwa asubiza ako kana ati: "Ujye uza gusenga, nzakwereka inzira ijya mu ijuru." Umwana akubita agatwenge ati: "Ntuzi inzira ijya ku rusengero ngo uzanyereka igera mu ijuru?" Umwana yakubise agatwenge ati: "Ariko wasetsa, wasetsa." Ati: "Uraba utazi n'inzira ijya ku rusengero ngo uzanyereka igera mu ijuru?" Ariko koko birarasekeje wa mugani. Abantu babiri bagiye mu ishyamba, umwe abwira undi ati: "Niduhura n'inyamaswa y'inkazi nijya kukurya ndagutabara, nawe nubona ije kumfata untabare." Undi aramusubiza ati: "Ni byiza." Ako kanya babona intare igobotse mu ishyamba. Wa muntu wari wagiriye mugenzi w'inama nziza yurira igiti yihishamo. Mugenzi we usigaye hasi, ubwoba buramutaha, icyuya kiramurenga, abura uko abigenza, yikubita hasi aziba umwuka ntiyahumeka. Intare iraza isanga ameze nk'uwapfuye, iramwinukiriza, iramureka iragenda. Intare imaze kugenda, wa wundi wahungiye mu giti aramanuka, ageze hasi abaza mugenzi we ati: "Ko nabonye intare ikongorera, yakubwiraga iki?" Undi ati: "Yambwiye ngo sinzongere gusezerana n'iriya ndyarya iri mu giti." Ah, yaramujombye ati: "Yambwiye ngo sinzongere gusezerana n'iriya ndyarya iri mu giti, niko yanyongoreye." Umugabo yabwiye umugore we ati: "Chérie, urabibona ko dufite ibibazo by'amafaranga, ugomba gushaka umwanya. Wo gutera ipasi imyenda kugira ngo uriya mukozi ujye uza gutera ipasi tumureke ntazongere kuza, ayo twamuhembaga tuyakoresha ibindi. Nuko nyamugore nawe n'agatima keza: "Ariko chéri, nawe rero ukwiye kureba ukuntu wakwiga gutera akabariro, kuko ayo najyaga mpa uriya muzamu yakora ibindi." Umujura we yagiye mu rugo rurimo umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe, yiba televiziyo ariruka. Wa wundi ufite ubumuga bwo mu mutwe amwirukaho, bariruka, kera kabaye amugeraho. Umujura atangira gusaba imbabazi, naho wa murwayi atakira telekomande wari uyibagiwe. Bijyane byombi.